Reka nkubwire nanakwerurire, mu bantu bose banantereta we ntabwo ubamo chéri. Urabizi neza. Ntabwo ubamo. For Ntabwo sure. ubamo. Njye The Soft. Nubwo nakubuze, ariko nta nubwo ubamo we. Usibye yuko ntabwo nubwo ntanakwemera. Yesu we! Byonyine nkimara kubona wambaye akajipo kareshya gutya, ubu ikinteye amatsiko n'icyo ufite wowe. Ahubwo se ayo mahirwe yo kunankoraho we wayakura he, chéri? Wayakura he? Ni iki kinteye amatsiko kuri wowe? Byose wabitaye hanze, man, buri wese arimo arabireba ukuntu umeze n'iki n'iki. Umva chéri, na bariya banga kubyambara Sibwo nuko baba badafite ibyo berekana. Ninde wakurabuye ko ufite amaguru meza se? Umva chéri, iyo umuntu afite ikintu cyiza ntabwo yabiyoberwa. Njye ndabizi impamvu nuba nambaye utu twenda tumeze gutya, ndabizi ko ndi mwiza. Ubu witonze urareba neza, ubona niwe mukobwa ufite nyashi Cyane ziteye neza. rwose. Urangije avuga ati: "Reka nze umukobwa wa papa ubundi ntaho agakanzu kareshya gutya." Hanyuma se kubizi, umva, buretse gatoya, kubizi ko babizi ko uteye neza, wajyaga kwambara gutyo ngo bigende gute? Kireho akadomo. Kugira se birangire gute? Kireho akadomo. Aho se ubiwanyu Confirming. Listen, ubiwanyu barabizi ko wambaye gutyo? Of course barabizi. Waya my people, ngo bimeze bitewe? Wagwane selector bombo clat yampaye nka. Rero ibi ni ibiki mbonyera? Ariko mana yanjye koko! Wowe se bite kandi? Niko se muko, nta soni? Ubu se aka gakanzu wiyambarishijwe, wallahi abakobwa b'iyi minsi musigaye mwarabaye mu muguti. Kagutwaye iki muhu? Musigaye mwaravangiye mu bwonko koko. Mbambara umbwire, ngewe ibi ni ibiki ndi kureba? Ariko se noneho uyu muhungu ntamundozi se muhubaye iki aka Ariko se gakanzu? urabona ibyo bintu ngewe babindoga? Ubu si iyo kanzu wambaye ireshya gutyo, Amatako yose do wayataye hanze. Harya ubwo ni ukugira ngo murabura abajama ngo iki n'iki? Ubu se wallahi reba iyi taille yawe, aya maguru yawe, ninde mujama yakurura? Niko se muhu, ariko ndeba ako narumiwe. None se muhu? Oya man, reka tube sérieux, man, reka tube sérieux, ntabwo ari ibintu bya dana. Serious, iyi kanzu wambaye wayambaye ugamije iki? Ariko man, ako se muhu, wanyweye itabi? Wanyweye iki? Oya, reka tureke ntabyo itabi. Reba aka kanzu wambaye. Ubu se wallahi reka nkubaze ikibazo kimwe. Ubu iyi kanzu watinyutse urayambara iwanyu, papa na mama bicaye hariya bari kukureba, cyangwa se wabacunze bagiye mu cyumba, uhita uturumbuka urirukanka, uhita utangira kujya imihanda. Ubu nta nubwo bazi n'ahantu banagiye Muhu, kweri. Reka nkubaze ikibazo kimwe. Iyi kanzu njya kuyambara cyangwa mama ajya kuyingurira, hari igitekerezo yigeze aguha cyangwa hari inama yakugishije ajya kuyingurira, uburyo wavuga mama ntacyo byaba Mana, bimutwaye? reka mbabwire, man, ntabwo ubukobwa nk'ubu ngubu bwiyambarishwa ibintu nk'ibi ngibi. Man, ibi ntabwo bikigezweho, man. Ibintu byo Hagezweho iki muhu? Ego nkubwire, Hagezweho iki? Umva nkurabure. Ibintu byo kugenda imihanda, man. Okay, niba ufite nyashi uranazifite pe, nta muntu wabihakana, umuntu wese uri kureba ino video yabibona. Ariko si man, ni ngombwa kugira ngo ugende wazitaye hanze? Mana yanjye! Ikibazo kimwe. Ariko reka nkubwire muhu, ikintu majije kubona, ugize ishyari. Reka nkubwire nanakwerurire, mu bantu bose banantereta we ntabwo ubamo chéri. Urabizi neza. Ntabwo ubamo. For Ntabwo sure. ubamo. Njye The Soft. Nubwo nakubuze, ariko nta nubwo ubamo we. Usibye yuko ntabwo nubwo ntanakwemera. Yesu we! Byonyine nkimara kubona wambaye akajipo kareshya gutya, ubu ikinteye amatsiko n'icyo ufite wowe. Ahubwo se ayo mahirwe yo kunankoraho we wayakura he, chéri? Wayakura he? Ni iki kinteye amatsiko kuri wowe? Byose wabitaye hanze, man, buri wese arimo arabireba ukuntu umeze n'iki n'iki. Umva chéri, na bariya banga kubyambara Sibwo nuko baba badafite ibyo berekana. Ninde wakurabuye ko ufite amaguru meza se? Umva chéri, iyo umuntu afite ikintu cyiza ntabwo yabiyoberwa. Njye Ubu se ndabizi impamvu nuba nambaye utu twenda tumeze gutya, ndabizi ko ndi mwiza. Ubu witonze urareba neza, ubona niwe mukobwa ufite nyashi Cyane ziteye neza. rwose. Urangije avuga ati: "Reka nze umukobwa wa papa ubundi ntaho agakanzu kareshya gutya." Hanyuma se kubizi, umva, buretse gatoya, kubizi ko babizi ko uteye neza, wajyaga kwambara gutyo ngo bigende gute? Kireho akadomo. Kugira se birangire gute? Kireho akadomo. Ubiwanyu barabi confirming. Listen, ubiwanyu barabizi ko wambaye gutyo. Of course. Barabizi. Njye ndabona wabacunze bagiye mu cyumba ituturu nta nubwo no gusohoka mu rugo waturumbutse ita winiruka. Ese muhu. Oya ntunkoreho njyewe ntunankoreho. Njyewe udukobwa tumeze nkaho twiyambarishije gutya ntago twankoraho. Reba ukuntu ndimo naka wiyeshye ukanankoraho. Please. Ibyo bintu wambaye ibintu byose nkani mani. Ako cyumanzu ndebe. Please. Uko wabyita kose. Uko wabyita kose. Nubwo wapfundura udushumi tw'inkweto zanjye bebe. Reba saa 12 zirageze. Nawe bakundose muye nawe nigendera. Kutaratasa ahubwo. Uhuye n'abarara. Sinkuzi ni n'ubwa mbere nkubonye ariko ngikanza yanjye guteye ikibazo. Ako se mane wallahi ariko se basi reka ngiye sinkwanga nta nubwo ngiye nkuzi duhuriye mu nzira ariko ntabwo ngiye nabona ibintu bibi ngo ugiye mbure kubivuga. Serious kwambara ikanzu ireshya gutyo. Oya mani mujye mureba ibibareba ibitabareba murebe hirya. Yewe ntabwo nshinzwe muye nawe nigendera gutya please. Ntabwo umukobwa w'umunyarwandakazi yakagombye kwambara gutya. Urimo urasebya abanyarwandakazi sinzi n'undi muntu wese uri kubireba ntabwo ari fresh cyane pe. Umukobwa w'umunyarwanda aba agomba kwambara neza akikwiza byibuze iyo kanzu ikamanuka niyo nakwegera ariko byibuze igashyika hehe ikagera hasi. None reba amatako yose wayataye hanze. Ubu se washaka kugera kuki se? Nese basi warebye hirya ababishaka barabireba niba wowe utabishaka. Njye duhuye mu nzira ndimo ngenda wanje nari ndimo nigenda ariko njyewe mwana ukuntu wambaye biteye ishozi. Serious ndumva bingeze aha hantu. Niba biguteye shozi ica aho ugenda. Urandebera iki? Urandebera iki? Mbese uturutse iwanyu uvuga ati wallahi ngiye kuri nyashi zanjye n'amaguru yanjye mfite reba ibyo biguru se shaka ukuntu binameza wowe. Sheri amaguru yanjye wagutuma amaguru meza byibuze yo kwereka abajama wazana ubuguru bumeze nk'ubu ngubu cyane rwose cyane nanjye mbizi karima ntago nakambara akagakanzu kungana. Hanyuma kubizi neza ko amaguru yawe ari meza kubera icyo ushaka kuyashyira hanze. Ndagira ngo bayarebe neza. Bayarebe neza. Wari uzi karima bi ayarebe neza kari meza. Igira hino gato nkubwire. Ubu se nk'ibi ngibi wawisize hano ni ibiki? Uyambwire uburetse gato ibintu wawisize hano ku bitsike ni ibiki? Ibi nibyo bita ibitsike. Ibintu wawisize hano ni ibiki? Wose urabona ari ibiki wowe uri kubireba? Oya njye mbwira man nose ibyo bintu by'imikara by'ibishonyo wagiye ukishushanya hano ku maso washaka kugira ngo bigende gute? Ngo sheri. Ntago tukiri muri ntabwo naba sheri wa please mbabarire. Ntago bishoboka. Ayo mahirwe wayakura he? Serious sinzi nayagira n'umusore. Ayo mahirwe ntago wayabona nubwo ngubwo sinzi ikiri gutuma mbivuga sheri. I'm sorry. Ntiwongeye no kubivuga. Ntazi naho kavuye. Ndakubaza ariko reba ibi bintu muba wisize. Ikigaragara cyo mu busanzwe wari mwiza wari mwiza. Iryo ni ishyari sheri. Iryo ngiryo ni ishyari ry'uko ubu ahubwo sereka nkubaze. Ubu wowe umukobwa ni wonje uburetse gato. Na Sado agura utu tuntu reba hano we nta nubwo wayabona. Uduki two ngutwo. Ko nakubaje ngo ni uduki wansubije iki? Bayita tiro bebe. Ubu kandi ubwo urumva wacanye wowe nyine wacanye urumva wose wabakosoye fresh n'iki cyane rwose cyane ntabwo ibyo bintu bigezweho bazakura buri si fresh si ahubwo reka nkubwire ntabwo umujama wi listen nkabona unambaye gutya ako se ishati yanjye ahubwo se ubundi wavuye mu cyaro cyahe listen iyi shati uza amafaranga igura ngahe ndakubwiye ntiwongeye no kunkura iyi shati uza amafaranga igura ariko nari nibagiwe utansiga n'imbaraga se sinzi n'impamvu nari nkukozeho mba nkubwize ukuri mani gerere njyewe sibyo reka nkubwire ntabwo nkwanga urabizi si ibisanzwe ntabwo unyanga se njyewe uranzi n'ubwa mbere muye ariko wallahi se wibaza umukobwa urabizi niba unateye neza niba unateye nk'iki wallahi kwifata turi saa 12 namba nsaha yo kugira ngo umukobwa nkawe ube uri mu rugo uri gukora uturimo tw'umugoroba ufasha ababyeyi ariko ucanzemo ijipo y'igice n'ikanzu y'igice ugiye imihanda ngo urapromotse uragiye ugiye kureba nde Nagiye rwose ugiye kureba abo nshaka nase wagira ngo mbe mwaba abakobwa birirwa iwabo bakanaharara batamenya naho isi igeze. Listen mbaye ndi nka musaza wawe mbaye ndi nka musaza manze nkurabure gatoya mbaye ndi nka musaza wawe cyangwa se nkagira amahirwe yo kuba nabaso cyangwa naba papa wawe kubyara ntago ayo mahirwe wayagira njye inkoni zaguhitana manze mbikubwire neza umva nginkoni ni ukujya nkuraza munsi y'igitanda reka iyo myenda ni ukwifata ngashyiramo imakasi nkayi na mama wambyaye yaba ari mama yaba ari papa kuva navuka ntago arankoze. Nkanswe wowe ingegera ntanazi ikaza ikambwira ngo njye ngo nambaye ngo ijipo ngufi. Ijipo ngufi wowe warayinguriye. Umva mpise ngira amatsiko yo kuba nabona umubyeyi wawe. Yesu. Ukuntu nawe nka outfit y'ababyeyi byibuze ukuntu baba bameze. Sha umubyeyi wanjye ntago agira ibigambo nk'ibyo ngibyo man, ntago agira ibigambo. Ahubwo reka nkubwire. Reka twere no gupfa ubusa. Niba nta kibazo ufite kindi nakigendera. Sawa? Njye se urumva nakugera iki kibazo? Sawa rero wa ntuzongere. Umuhungu nkawe njyewe nta. Sha yewe. Mfite ibibazo abatama b'iyi minsi dore reka mbarabure dore nuko nguko.